Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese mwese mukurikira Sports and Art TV mbahaye ikaze mu kiganiro cy'imikino cyanoraha nibyo tugiye kuganiraho ni ingingo zitandukanye zirimo championnat y'icyiciro cy'ambere hano mu Rwanda ni Rwanda Premier League amaze kuba isubukurwa ndetse phase yo turamaze kuba itangira hari imikino yatangiye kugenda iba ndetse benshi baranatungurwa gusa nk'ibisanzwe twebwe twatwibanda kuri equipe APR Football Club turibaza tuti ku equipe ya APR Football Club ni yihe impamvu federasi itararekura itangazo rivuga riti APR umukino wayo ni ikirane cyangwa se umukino urahari kuko kugeza kuri ubu ngubu equipe APR amakuru mfite iracyari Zanzibar gusa ku munsi w'ejo urugendo rwayo rwateganyijwe kiza kuva Zanzibar ku munsi wo kwa gatanu ikaza mu Rwanda kuri wa gatatu ikaba yahageze amakuru ndi kugendamo na sindabona byinshi nakuraga updates kuri kumbe yaho nyambaga za equipe APR Football Club zitumenyesha igihe equipe APR Football Club niba yaje ndetse ni na gahunda zayo muri rusange turaza kubiganiraho mu mibitekerezo ese imikorere ya federation turayifata gute turafata se ku mukino uhari ku munsi wejo saa 12 equipe APR Football Club ikina na equipe ya Marine ibyo byose nibyo tugiye kuba tugaruka muri iki kiganiro cyo musabwa no kuba muri kumwe nange ubundi mugakora subscribe like share na comment ibintu kashaho kugenda biba uburyohe birumvikana kuri wowe wahisemo gukurikira Sports and Art TV nta kintu uzabura uzabona amakuru y'imikino atandukanye by'umwihariko amakuru abavugwa muri equipe APR Football Club ndetse na muri Rwanda muri rusange birumvikana mbere yuko twinjira ku equipe APR Football Club hari byinshi tuza kubanza kugarukaho by'umwihariko bikomeje kugenda bivugwa hano mu Rwanda birumvikana ni kuri equipe ya Nyamukanagira mu kibuga kikasa imitutu nago tuza twebwe guhita dutinda mu nyemerere tubanze turebere hamwe amakuru cyangwa se updates ziri gucicikana hano mu Rwanda mbere yuko twebwe ubwacu tujya kuri Nyamukanagira mu kibuga kikasa imitutu twebwe twiganira ku buryo burambuye ndabizi ko benshi muri mwebwe bamutegereje amakuru menshi menshi abari kwivugwamo ndetse n'ibintu byinshi bitandukanye kuva mapinduzi yatangiye no kuvirangiye twari turi kumwe ndetse tuzarinda tubana mpaka tuzabana icyo musabwa mwebwe no kuba muri kumwe nange bino zindi updates wenda ni equipe ya Rayon Sports yamaze kuba itsindwa na Gasogi United ni mu mukino ufungura phase retour wa Rwanda Premier League bwa abantu benshi badukurikiye mu kundi equipe APR Football Club harabo Gasogi United yaraje neza harabo baraye nabi bake bababareyo birumvikana gusa nge munyemerere tugaruke kuri mingi wenda bigendanye n'ibintu bitatu byatumye ekipe ibintu bitanu byatumye ekipe ya Rayon Sports itsindwa ubundi twebwe tuze duhite twigira muri Nyamukanagira mu kibuga kikasa imitutu turaza kwatindaho ariko mumbabarire no kugira ngo none dutangire turebera hamwe n'ubundi kuvuga amakuru atandukanye bari guteza imbere champion umupira w'amaguru hano mu Rwanda mbangira ngo ibintu byose bigere neza dore ko hari n'ibintu biba byabaye nyuma y'umukino bikagenda bijya ku mbuga nkoranyambaga ariko abantu ntibabereza agaciro niyo mpamvu tuba tugiye kugarukaho muri ibi ngibi byose muri rusange mu bintu bitanu rero byatumye Rayon Sports itsindwa uyu mukino twakusanyije harimo amahitamo y'umutoza Mohamed Wadi yabaye mabi nk'uko biri kuvugwa ni ku ruhande rumwe birashoboka ko ari nta bundi buryo ari kubikoramo bitewe n'uburyo ikipe Rayon Sports ibayeho muri iyi minsi ariko uburyo Mohamed Wade yategeturanyije abakinnyi bakinnyi muri Nagasogi United byari byoroshye kubona ko umukino utaza korera kubura bugingo hakima rufite amakarita atatu y'umuhondo byahejeje Elia Ganijuru umwanya ubanza mu kibuga ibumoso ariko uyu ari mu bazonzwe cyane abakinnyi ba Gasogi United barimo umurundi Moderi Akbar wagize uruhare cyane mu ntsinzi ikipe ya Gasogi United yakuye kuri ekipe ya Rayon Sports ubwo guhuzagurika mu kibuga kw'abakinnyi benshi ba Rayon Sports uhereye kuri Nsabimana Aimable kudahuza kw'abakina hagati n'ubusatirizi budafite na kimwe bwakoze mu minota 90 byari amahitamo y'umutoza Mohamed Wade byatumye ekipe ya Rayon Sports n'ubundi itsindwa muri rusange
Emabre Nsabimana yabanje mu kibuga nyuma y'igihe kiri adakina kubera imvune Ngendahimana akinanaga na Rwatubye muri icyo gihe ubwo Mitima yari yaravunitse ajya hagati mu kibuga mu gihe Karamogeroje yicaye ku ntebe y'abasimbura umunya Senegal Aaron Paul Gomis wabanje mu kibuga ku myitozo ya nyuma yabaye kwa kane abayirebye babonye ko yasaga n'utari mu mibare y'umukino kuko ategeza akinana n'abandi umukino ubwo bagabanywaga mu makipe abiri niba yari amayeri ya Wade nawe yabonye ko yari yibeshye birumvikana ikindi mu gusimbuza hano nabwo Rayon Sports akoze impinduka zitagize kinini zikoreretse kuri Ruvumba ageze uruhare mu buryo butatu burimo na kufura bya igitego nyumvire ya Mohamed Awade yuko nta mukinyi Kampala aba muri equipe ye nayo iri mu byatumye barimo Ruvumba na Mitima babanza hanze Yusef Rab ntiyajya muri 18 bo ku mukino muri rusange nyuma y'ibyo byose ubundi rero ibwo nini kubijyanye n'amahitamo yakoze ikindi ni ubuyobozi bwa Rayon Sports ufite uruhare mu musaruro yego ntago perezida cyangwa se umunyamabanga wa Rayon Sports bari kujya mu kibuga ariko uburyo ikipe ibayeho mu ntangiriro z'uyu mwaka ntibishyira nago bishyira mu mwanya mwiza w'ukora umusaruro ni byiza ko abakinnyi babonye umushahara wo kuboza mbere y'umukino wa Gasogi United ariko nanone hari ibindi byirengagijwe kandi byari gufasha ikipe ishaka gutwara shampiyona gutangira kwegera amakipe ari imbere hakiri kare Rayon Sports yagiye gukina umukino maze ukwezi kose na mukino numwe yakinnye nubwo waba uwagishuti ni mu gihe Gasogi United yakinnye imikino ibiri ishonje ry'ibanze ry'igikombe cy'amahoro yahuyemo na tsinda batsinde mu cyiciro cya kabiri ndetse nundi wagishuti yanganyijemo na Mukura Victory Sport igitego kimwe kuri kimwe kuba Simon Tamare na Rutayizamu Joachim Oja ndetse na Charles Bare batari mu ikipe nabyo ni ikintu ubuyobozi bwakabaye bushyiraho mu cyo gusa nago burabitangaza ikindi ni abakinnyi ba Rayon Sports bari ku rwego rwo hasi batari kuri level yo gukinira ekipe ya Rayon Sports izina nka Rayon Sports batubwiye ko bagiye gushaka amazina akomeye batubwira ko bagiye gushaka abakinnyi bakomeye baza muri ekipe ya Rayon Sports ariko se aba bakinnyi nibo ba Rayon Sports bakomeye ikindi Rayon Sports yabuze umuyobozi mu kibuga birumvikana kubura umuntu ubasha kuyobora ekipe fiti cyashaka neti n'ufite na experience ikindi ni Gasogi United nziza imbere ya Rayon Sports bwo ni bimwe mu bintu byatumye ekipe ya Gasogi United itsinda ekipe ya Rayon Sports ikindi ni Rayon Sports agiye gukina kandi imaze gutandukana na Musa Esenu mugande wari uri kwifasha kinini ndetse byagaragaye ko nta n'umwataka uhari uri ku rwego nk'urwa Musa Esenu ikintu ubuyobozi bwa Rayon Sports bwagakwiye gutekerezaho ni Musa Esenu rero yahisemo kwigira mu kipe ya Masafi Al Janoub yo muri Iraq ikipe ishobora kujyimemba hafi $3,000 by'idolari ku kwezi mu gihe cy'amezi atandatu agiye kuyikinira ubwo rero ni Musa Esenu twakubwira tuti Simba nawe agire ibihe byiza muri ekipe agiye kwerekezamo ikindi ubwo navuga kuri ekipe ya Rayon Sports ubwo si ibyo ngibyo abareyo wenda badukurikira baje gushungera namwe nagonjya mvuga ngo ibintu ngiye mbice ku ruhande abantu banzi baranzi ubwo nuko bimeze Rayon Sports yatsindwe nago ari ibintu byo kwishimira kuri ekipe ya Rayon Sports no kuri ekipe ya APR kuko umuke byatsinzwe n'ubundi agakomeza kwitwara nabi nago tubibara nk'ibintu bizima kuko ekipe ya APR nkuko wahoze ari umuyobozi wayo afande CDS Jenerali Mubaraka Muganga yavuze ko ubwo Rayon Sports ibimeze neza nabwo ekipe ya APR ibimeze neza ubwo zose iyo zitameze neza na competition ibihari muri champion cyico cya mbere hano mu Rwanda ibindi ni Mohamed Wade abantu banyemereye kubivuga ndi guseka ariko we avuga ko noneho igikombe kiracyahari kandi ngo yiteguye kwaka igikombe ekipe ya APR Football Club. APR kwiza kubona tani ya mbere n'amanota 33 iratsindiye itishyiramo ikinyuranyo cy'amanota 9 hagati yayo na ekipe ya Rayon Sports abantu babyumve mw'abantu mu ibintu birakaze ba bantu bivugishaga ngo ibiki n'ibiki abantu mumenye ko ishyamba atari ryeru ibintu byakomeye munyemerere twebwe duswitching tujye kuri ekipe ya APR ejo nabasezanyije kubabwira ibijyanye n'abantu bari kuvuga bati dutegereje statement ya ekipe ya APR Football Club ku bijyanye n'amagambo yatangajwe na Ndanda utoza abazamu ba ekipe ya APR Football Club nyuma ya mwishanwa rya Mapinduzi Cup
abantu ikintu nababwira muri akakanya ubuyobozi bwa APR buravuga ko bwari bushyigikiye umutoza ubuyobozi kandi ntabwo buvuga ngo bwanenze ibyo umutoza yatangaje bugonuko ibintu bimeze abantu statement bari benshi bari baniteze ko ndanda ashobora guhita ahanwa agakurwa muri ekipe ya APR Football Club cyangwa se akaba hawe akaruhuko gusa ibyo byose ntabwo byigeze biba ubuyobozi bwa APR bwarabiretse bishyira ibintu mu buryo buravuga buti katubareke bagende gutyo katubareke yegwenda ibyo yavuze ntabwo ari ibintu biri professionnel kuri ekipe nka APR Football Club ekipe y'ubukombe ekipe yubatse izina kipe y'igisirikare cy'u Rwanda ntabwo umutoza agakwiye kujya imbere y'itangazamakuru ngo avuge ibintu nka biriya byo kuvuga ngo ntabwo bazigira basubira mu irushanwa nkaho ari we muyobozi gusa ibyo byose ntabwo byabaye ubuyobozi buracecetse dutegereje kureba koko niba hari reaction izakorwa ku ruhande rwa ekipe APR nevano babona reaction ibaye tukabona umutoza agahambirwa cyangwa se agahabwa akaruhuko ikindi bwo tuhita tujya ku mukino ekipe ya Marine kugeza kuri uyu munota niyo urebye kuri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ku mbuga nkoranyambaga zayo nk'uko bisanzwe bigenda iyo umukino wasubitswe Federation ibimenyesha ama equipe yombi yakagombye gukina uwo mukino ikintu rero navuga ahangaha ikintu nakubwira Federation urebye no kuri Twitter yabo kandebe Ferwafa nta kintu na kimwe baratangaza kubijyanye n'isubikwa ry'uyu mukino urebye no kuri Twitter ya Rwanda Premier League bakwirika ko umukino uhari so twebwe icyo dutegereje kureba ni communique cyangwa se itangazo rya Ferwafa ikindi nuko ndi kubona ahubwo hagiye kuba inteko rusange n'ubundi ndebye mu cyiciro cya ndebe federasiyo ikintu itangaza ku bijyanye n'uyu mukino kuri Twitter yabo n'ubundi ndikubona barishyireho ibijyanye n'igikombe cy'amahoro ariko muri Premier League ejo bundi nabo ubwabo bakora karandiriye batwe karandiriye yabo iremeza ko n'ubundi umukino urahari ubwo batangaza abagabo bakinnyi bateme barimo mbonye umwami Taiba ekipe ya APR nambarenga afite na ekipe ya APR Football Club ubwo nyine abantu babimenye gutyo federasiyo yo yemeza ko umukino ekipe ya APR urahari ntabwo barasohora itangazo na ekipe ya APR Football Club nayo ubwayo ntirakira itangazo rivuye muri federasiyo rivuga ko nta mukino uhari ni ugutegereza tukareba ibingibi ukuntu bizarangira urebye no kuri Twitter ekipe ya APR Football Club cyangwa se kuri X haheruka inkuru zifuriza Zanzibar imyaka 60 y'ubwigenge ikindi kandi ni APR imaze iminsi ikorera imyitozo muri Zanzibar mbona bakinnyi barimo Pamba Songe Bemor mu bakinnyi bakoze imyitozo ubwo mu bakinnyi ndi kubona n'ubundi ni ba Benjamin bakoze imyitozo ba Shibubu ndetse uwitwa Pamba Songe Bemor yajyanye na bagenzi be nubwo bivugwa ko afite ikibazo cy'imvune ni umwe mu bakinnyi bajyanye n'abandi mu myitozo tukaba dutegereje none ni kureba ubundi APR Football Club iratangaza abakinnyi bayo bashya ryari by'umwihariko muri aba banyamahanga batatu muri bariya banyamahanga bane bagomba kuvamo babiri baza gukina muri ekipe APR gusa amakuru ndi kugenda nkura nkuko akomeje kugenda mbigarukaho nuko ekipe APR Football Club iri guteganya gusinyisha umukinnyi umwe wenyine ubundi muri bariya banyamahanga bagiye gukoreshwa igeragezwa ubundi hagahabaga amasezerano abandi bakinnyi bakaza by'umwihariko barimo nka rutahizamu ibyo byose ni ibihari ni ibiri kuvugwa abandi bakinnyi bazatizwa ni umusore Abubakar Musa agomba gusinyishwa
ariko agahita atizwa cyangwa se akagumishwa muri ekipe nkuru ariko ntakine iminota myinshi na cyane ko APR mubonamo kumwe wakinye yazakoresha muri projet zabo cyangwa se mu hazaza zabo bahereye mu kwezi kwa gatatu mu kwiyubaka kuno mu kintu cy'agatatu kandi cyangwa umusimbura mwiza wa Tadeyo Ruwanga ubwibyo ni ibihari ikindi ni wambore ngafite na wanditse ibaruwa saba imbabazi ubuyobozi bw'ekipe APR nyuma yo gusuzugura team manager akanga kumubwira impamvu yamaze iminsi ibiri yose adakora imyitozo ugebere no kureba icyo ubuyobozi buza gutangaza abakora abakinye ba Budramana ariyo muretse na Sura Isanda kuko niba basinyishwa abandi bakaza guhita batizwa na cyane ko nabonye amaduka Damosa no mukinye mukuru ntagara umukinye wo gusinyishwa na APR cyangwa se guhangara musinyiriza umukoresha umukinye mukuru ariko wenda Sura Isanda Budramana ariyo muretse na Abubakar musa nabakinye bakiri bato ekipe ya APR Football Club ya kubakiraho munyemerere mbashimira mwebwe twabanye muri iki kiganiro namwe dukomeje kugira tubara mu biganiro byacu bya buri munsi kuri Sports and Art TV mbabwira nti mukomeze mugubwe neza ndetse muragire ibihe byiza tuze gura amande makuru ya jata turi bamwe byinshi bitandukanye tuza no kureba kuko ne ba federasiyo za gusora itangazo ryemeza ko ekipe ya APR Football Club za gukina mu kino namba 4 cyangwa se umukino uba ikirane kuko ugeze kuno umuntu utamakipe yombi azi neza ko ku cyumweru umukino uhari kandi ugomba kuba ku isaha isa 12 kuri Kigali Pere Stadium. Reka nkushimire nyine twa Jambi Mukama in Sports and Art TV. Komeza ugubwe neza tuze kubana mu yandi makuru yacu atahumbutse gukora subscribe, like, share na comment ibintu kesho kugenda biba. Uburyohe wowe wahisemo kubana natwe ndabizi ko ugenda ubona byinshi bitandukanye kandi na makuru mashya muri ekipe ya Nyamukara ya mu kibuga kikasa. Imitoto.